Niba tureba nk'ibi biri kuba, warasomye Matayo 24, ahavuga bamubajije ikimenyetso kizagaragaza ko agiye kuza, aravuga ngo igihugu kizatera ikindi. Niba Israel ihagurutse igatera Irani, Irani igatera Israel, Uburusiya bugatera Ukraine, kuki tubyumva nk'aho ari umukino gusa usanzwe? Ni ibise bivuga ngo Kristo ari hafi. Abakristo twagombye kurushaho kwitegura no kuba maso, dutekereza ko isaha n'isaha impanda ishobora kuvuga. Igahe duhawe kose dukwiye kugakoresha neza. Hari umunsi Abanyayirani baryamye batazi ikiri bube, babyukira ku rusaku rw'amasasu. Teherani harimo hagwa ibimisire. Yego. Imana niguha agahe, iga kugakoresha neza. Hanyuma ugakoremo ibyo wagomba kugakoramo, kubera ko ejo twese ni ibanga, hashobora kuba hatabaye ibisasu, hakaza indwara. Cyangwa nabyo byaza. Sibyo? Kuko na korona yongeye nayo ngo yagarutse. Noneho ndebera nk'ubu batega isasu kikayobera nko muri Afurika. Nka Irani ikagitera kikayobera muri kikayobera Afurika. Muri Afurika, yani ni ibintu bimeze bityo. Kandi gishobora kuyoba kuko ni coordonnées géographiques, bashobora kwibeshyaho gatoya. Yeah. Hanyuma COVID yaradutunguye, ubukungu buragwa. Yego, hari abagize ubwoba ngo bino bintu bishobora kuzagenda bikaba intambara ya gatatu y'isi. Urumva iri politiko, ariko noneho byagera hagati ya Israel na Iran hakazamo ikintu cy'imyemerere, kandi bivuze none kitajya gitandukana n'umuco. Ikindi nanone, Israel ifite influence ku isi, nanone na Iran nayo ifite ikindi gice cy'isi ifitemo influence n'abandi bayishyigikiye benshi. Oh, ino ntambara ishobora kuvamo intambara ya gatatu y'isi. Ese Bibiliya hari icyo ivugaho? Yego, intambara ya gatatu niyo Harimagedoni. Iyo urebye iri gutegurwa. Ndibuka mu myaka nk'itanu ishize, Putine yasuye inganda z'intwaro, arababwira ngo nibakore intwaro ku muvuduko uri hejuru, kubera ko harategurwa intambara ya gatatu y'isi. Icyo gihe abantu bumvaga ari nk'imikino, ariko hashize iminsi arasana na Ukraine. Kandi nanone kuri ubu iyo urebye ibihugu by'i Burayi, ukareba imyiteguro y'Ubushinwa, ukareba imyiteguro ya Korea ya Ruguru, intambara ya gatatu y'isi irakomanga. Irakomanga, ntabwo iri kure. Yego, ni iki rero nk'umukristo udukurikira ko ati: "None se pasita, nakora iki?" Intambara iri kuba ntabwo ari Hermagedon, ntabwo ariyo, ahubwo irategura, kubera ko Hermagedon ntabwo izaba itorero riri mu isi. Izaba nyuma yo kuzamurwa kw'itorero gusa ubu.